Nikoruna naraye nkwirukanye nimugoroba ndakubwira ngo shyira umuzigo uwo mwawufatanyije. Sinari kumwe namwe, ntabwo nigeze ngutuma ngo ujye kunzanira. Ndakubwira ngo sanga umugabo wawe, niba ari umugabo, niba ari ibiti, niba ari inyoni, niba ari ibisiga, simbizi. Uranyumva? None uje gukambika ku muryango wanjye gute? Weruna, ni wowe mbaza. Nsubize aho ngaho. Mama mbabarira, naho mfite ho kujya. Mama naho namukura, nakwinginze mbabarira ma. Nukuri igira impuhwe za kibyeyi. Ndagira ngo nkubwire ko aha ni iwanjye, ntabwo ari mu ndaro y'ibinyendaro. Mbabarira mama, mbabarira nukuri. Ariko ndakubaza, mbabarira, naragukujije none urumva yuko n'ibyawe n'amabi yawe yose ngomba gukomeza kuruha. Narakuruhanye urakura, ngira amahirwe mbona ngeze aha ngaha hameze neza, none uri mu kumbuza umutekano wo kugira ngo nicare ntuze ntungane. Wanyumvishije? Wanyumvise? Kubw'izo mpamvu rero mbare gatatu wavuye hano, genda. Nikoruna, inzu yose nagushatse ndakubura. Ka kantu kapunja amazi namo kari hehe? Aho kugira ngo ibintu byanjye ubishyire ku murongo, aho ikintu nyibikanye hasange, uraje uricaye urimo uramiragura, urimo urirenza. Icyayi cyanjye cy'amata, kuki utagenda ngo ujye ku mugabo wawe ngo abe ari uguha? Ndakubaza, wandiye imitsi kuva ukiri umwana muto, urarya uruzuza, dore uko umaze gusura tagase. Iyo ntakugaburira ngo utagatuse gutyo, ntabwo uriya mugabo aba yaraje. Niba ari n'umugabo simbizi, simbizi ngo uhure nawe mwanjwe. Ndakubaza, uri ku cyayi urimo uranywa rwose, ntunabanje ngo unarebe ko ngewe nanyoye, ntunabanje ngo mbaze ko ngewe namaze kukinywa. Gusa uricaye gusa urarya nk'uwicariye umwobo, nta bindi. Ndakubaza. Mama nyine numvaga nshonje. Hehehe, kuki utagenda ngo ugende ujye kwa mugabo wawe? Aho uracyahakora icyanga? Ndakubaza, uracyahakora iki ubundi? Ese ubundi ubumaze iki? Urimo gukomeza ukamunga nibyo ngibyo mbona biri mu nda yawe, niba ari iki ibyo binyandaro byawe. Ibyo binyandaro burya ni imyako mu rugo. Ni imiyaku wazanye muri uru rugo. Nkabona icyo nshatse cyose ndakibura. Hejuru y'iyi mikoshi uzana mu rugo. Ubundi umwana w'umukobwa yaricaraga agategereza bakamusaba bakamugwa bakamurambagiza ba nyirasenge bakaza. None burundu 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 burundu. Urabona hari ibirori nzabona muri uru rugo? Urabona musaza wawe hari n'ibirori azigera nzanira hejuru y'iyi myaku wazanye? Mbabarira. Numvaga nshonje nta kintu nari nafata mu gitondo. Kumbwira ko ugomba gukora imirimo, uti reka nkore imirimo, uti reka nkubure, nta gukubura, nta gukoropa hano, hose ngo ugende hariya mu mashyiga uhakuruguture. Ndagira ngo uhaguruke ugende ujye kwangatwa ibiryo byo ku mugabo wawe. Penge imbere wa nkozi y'amahano we. Ndakubaza. Njyewe icyo nkubwiye cyo ndagira ngo ugire ufate imirimo yose ukora uhere ruhande ibyo kugira ngo mpore niko ndagira ngo ujye gukora imirimo. Ntabwo ushaka gukora, ntabwo ushaka kugira icyo ukora muri uru rugo. Numvaga mfite isereri. Ndakubaza ntacyo ushaka gukora muri uru rugo. None se ma wabwiye umukozi akabikora? Umukozi naraye mwirukanye mu gitondo yabyitse amarumba ubu yagiye. Kubw'izo mpamvu icatwa reka nze nkwereke. Reka nze nkwereke. Uretse nzi. None se mama wambabariye. Maboko gusa kurambura amaboko. Vai. Umva Runa. Fata. Iki mesa. Ibi byose ndahumeza genda ujye kubimesa wa nkozi shize w'isoni kazi we utinyuka urampikiraka narakurezi wakura nawe korera icyo kinyandaro cyawe. Bimese noneho byose ubimese mbona ko urabona ndabishobora. Kubera ko ushobora kurya nshaka utari mu kwangatwa. Mama ubwo kwikuvurora ndabona ndashobora kuyimesa koko mama. Kamama twamahiri. Wanjajwa we. Ngwinjajwa urashaka iki? Mama wambabariye koko. Warugeze igihe cyo kunsusurutsa ngo unyereke ibirori nk'abandi babyeyi. Mu minsi ejo bundi wabonaga ko nari nakenyereye mukankundiye umukobwa yakingiwe. Ababyeyi dutega ingore. None dore wowe icyo twita imyaku. Imyaku niyo uzana mu rugo y'ibinyenda. Bimese nta maboko ufite. Mama ntabwo mbishobora. Se kuko ino myenda ndayishobora. Mana yanjye kuko nazize iki? Reka nigendere ndabona kandi gakapu nakabuze. Reka nigendere mu isoko nsanga wabirangije. Nukatwabuye bakajugunya. Mwana we ndapfuye. Dore we, dore. Ni ibiki se uri mu biki? Uri murigira ibiki? Mama ndapfuye. Mama ameze nabi. Ayewe. Mama ngera kwa muganga. Ndagira ngo nkubwire ko hano ntabwo ari mu bitaro, ntabwo ari kwa muganga. Mama ameze nabi. Hamagara uwaguteye iyo nda yawe mujyane. Mama wapfushije. Ndagufa uratinyuka ukambwira ngo ngufashe. Ujya kumanika akaguru, ujya mu bushinzi bwawe, ujya kwishinza ku basore. Nari kumwe nawe. Ndakubaza subiza aho ngaho. Nari kumwe nawe. None uratinyuka. Majirimo zasibye. Wowe kutangiriye impuhwe ukangira ku gasozi ukanyanika rubanda ireba. Ma ego ma ndapfuye mama. N'igituntu utumye kizamuka. Mama ndakwinginze. Toka. Urareba? Urabampaye urakoze. Hello sister, ndapfuye. Ngwino untabare, ngwino ugere kwa muganga, ndapfuye, ndakwinginze. Mana we, Mana we, fasha. Ay. Toka shitani izina rya Yesu. Runa. Mama ari he? Uretse. Aya. Mama we. Munabare. Ndapfuye. Uretse. Ndapfuye. Mama. Mana yanjye. Ndapfuye. Mana yanjye ibi ni ibiki? Mana ndabigira nte? Mama. Runa. Mama. Nasize mvuga ngo akorope n'inzu yawe. Mama. Umuntu ararwaye mama, waje ukankoza. Mama wavuye muri ibyo ngibyo ukamfasha. Mama mfasha. Mama hamagara imodoka. Mpamagara imodoka kugira ngo ariko ushaka abantu badufasha mu bitaro bashaka imodoka. Amagambo nayo nabi. Ntago nabona umwanya wo guta kuri iyi nshinzi. Mama njye amagambo yawe ntabwo nshaka kubanza kuyumva. Mbabara uhamagara imodoka ibanzize ibindi turabivugana turi kwa muganga. Ndakwinginze mbabarira mama. Ariko uzuruka yanteye mama, ibyo ngibyo ntabwo ari byo bintu umuntu akeneye. Ntabwo ari byo umuntu akeneye. Umuntu ararwaye ararembye nawe uri mu rubwa. Nta soni. Hamagara imodoka tujyana umuntu kwa muganga. Uba mpesheje icyubahiro nk'abandi babyeyi hano. Urambwira iki? Ayewe. Yego mutabazi. Tabara. Mbure icyubahiro cy'ababyeyi. Nabaye iciro ry'imigani. Yaransuzuguje. Yaranyanitse. Ubu se ndi umubyeyi? Narabyaye. Uyarutwa n'uwapfuye bundi muri make. Noneho ndikubwire. Ariko mama reka manze nkubaze ikibazo kimwe cy'amatsiko. Uzaba umugome kugeza ryari? Reka manze nkubwire, uyu nguyu yaramutse agize ikibazo agapfa ngaha. Agapfa. Nawe ntabwo bagusiga, bagufunga imyaka y'ubuzima bwawe yose usigaje. Ibyo ngibyo uri kwivugisha utwo tugambo uri kuvuga wowe wabibona. Mbabarire kukubahuka ariko reka nkubwire ibintu uri gukora ntabwo ari byo. Ibi ntabwo ari umutima wa kibyeyi, ntabwo ari umutima. Uyu ni umwana wawe, sibyo? Uyu si umwana wawe. Kuba twite byatuma umufata gutya. Nta nubwo wamwihangana byibuze ngo nawe utekereze nk'umwana wagiriye ku gisena ugatwita. Wakagombye kumufata gutya. Ntabwo wafata umwana ukamujyana kwa muganga ibindi ukabikurikirana nyuma. Niba yarakoze ikosa agatwita koko agatwita. Ikosa rikosozwa irindi. Ikosa rikosozwa irindi. Nshimye kuvuze ko niwe wambanjije kunkorera amakosa. Niba yarakoze ikosa se apfe se apfe. Washatse imodoka tukajyana umuntu kwa muganga. Nihabura nibiza kunza yaratumye nanigwira. Jyana sinzongeye no kumubona muri ubu rugo. Reka nkubwire mama, reka nkubwize ukuri. Buretse umuhungu wawe nako ibyo umuhungu reka tubireke. Ibi bintu uri gukora bizakugaruka mu myaka yawe izaza. Bizakugaruka ubwo muzapfana nabwo. Gufata umuntu neza akarembera ahangaha uhari uri nyina waramubyaye waramugiriye ku gisi. None buretse ko nshaka imodoka ndaje. Si ibibazo noneho turabigenza gute? Ibintu umuntu arabigenza gute kuko none ibibazo byo mu rugo bimaze kuncanga njyewe. Ariko se ubundi mwana wanjye ibi byose so ataratabaruka narabimubwiye. Njye nanze ko banki yafata ayo madeni ya banki. Iyo banki rero yagiye gufata ayo madeni narabimubujije arabyanga. Nese ubu nta n'akantu basiga hari umuntu yagurisha akabanza akishyura iyo credit ako kugira ngo ateze ino nzu. Kaheze ko wagira ngo umuzehe bari baramuroza agiye gupfa ibintu byose yarabigurishije. Njye igitekerezo njye numva ukuntu ugiye mbyumva mama. Mureke bateze cyamunara, nta mafaranga natwe dufite mu rugo, udufaranga dukeya murasigarana. Mudukodeshemo ahantu. Nibuze mutegereze cyangwa se mushaka abana cyangwa mujye gutura mu cyaro. Murebe ahantu mujya kugura amasambu yo hirya. Muzereho muzubaka nose turishyura iki? Aka ni akaga mfite bana banjye, aka ni akaga. Ubu ndaryasiriyemo koko mbonye ishyano ndimo ndavugwa ndasebye. Mushiki wawe reba uko angize. Ariko njye mfite igitekerezo. Njye ndumva sheri bazaza bateje n'ubundi bikanga baza bakaza mu rugo tukaba turi kumwe mu rugo. Tubahehe? Ahe cyo mu kibagirwa. Oya ntabwo ibyo ngibyo ntabwo cyo mu kibagirwa rwose. Oya ntabwo nanjye ntabwo nabyemera rwose, ntabwo nabyemera. Ntabwo ari byo. Igitekerezo gisubiza aho gikuye kabisa. Oya ntabwo nanjye ntabwo nabyemera. Oya nanjye si ukubanga, dufite ibibazo pe. Turi mu nzu ntoya bose mama Runa mu minsi mike arababyaye. Oya oya ariko urabyumva? Urumva imizigo mfite? None dore n'urugo rugeze igihe ubu se nderekera he ahubwo? Ubwo se ariko Mana yaremye ijuru n'isi Bikira Mariya. Bagiye kubatereza cyamunara, natwe dufite ideni rya banki ntiturishyura. Ubwo nyine murava mu nzu mujye gukodesha, se mwabigenza gute mama? Musenge Imana ibaho umukiriya bazi ufite amafaranga. None se mwana wanjye muzagira akantu musanga. Reka nkubaze. Nzajya gukotesha ahubwo ugende iroha muri Nyabarongo kuko nta kindi musigare mu birangize. Oya nabyo kwiyahura nabyo. Byo kwiyahura birimo nyine turategereza. Waje se? Ah. Na. Utambwiye ko waje. Salamu. Yego ku iminsi myinshi. Bitese. Dore wa nawe. Akose wewe ufite ikihe kibazo? Uyu mwana gutwaye iki ko wajya umuha amahoro? Nuna bitese. Ni byiza se umeze ute? Iminsi myinshi nakubona. Nawe ari mu binsonga, nawe aranzo. Narakubwiye ngo uyu mwana ujye umuha amahoro ma. Ujye umuha amahoro. Niwe wagiye kwaka amadeni muri banki. Wazonzwe n'umugabo wawe wagiye gusiga ibibazo bingana gutya akagenda adakemuye. Runa waje ngo agatebe ukaba wicariye. Oya nta kibazo. Nta kibazo bro. Wari umeze ute? Meze neza mwana, bitese. Meze neza cyane ndakomeye. Biracamo. Ariko shaka ko narananutse. Manzi utakirya uze tuguye ku myumbati. Myumbati muzumurye mwenyine. Umva narimba kumvisha. Natwisha. Narimba kumbuye mana yanjye. Uzi ko uje nari ndi kugutekereza. Wanshakaga se? Umva. Wa muntu usiko no musaraza. Ngo iki? Wa muntu no musaraza. Cyangwa cyari gusona uzabyara. Tsibizi ni ugishikuri. Reka da. Zemfasha ahubwo. Nyamara Imana ibirimo. Aha na makuru ufite. Mwavuga neza. Ukomeza ugakora imirimo wakoraga wowe. Akose uje washaka iki? Yibwira. Mva nkubwire. Yaraje se. Ko yaraje. Arabizi se tumujisho. Yatomuvuga se. Ngo guki. Tuba twiganirira ibyacu nawe ukabizamo n'ibyanjye nawe ntabwo ubizi. Ngo nibiki biri buze muri uru rugo? Nabazaga nayo nta kintu. Ibiza muri uru rugo? Ibiki se kandi urabizi yari ibishi ariko wajya ureka amahane ma. Ndabizi se ko ari ibiza ko nkura kuri iyi si. Yewe. Ikamvanaho namubona nyine ngewe nazo uzahita umpamagara ari njye muntu wa mbere ugomba ngaho da. Aha dore ubu se nawe kandi nawe ujuje guteza bya munara se ngaho ubu wabona aje kuhatwara dore nguyu nawe yawe. Sinababwiye mwambwiye ntiyagurukira hakiri kare. Twaraburanye. Karibu. Ntabwo se. Oya ntabwo turagoye. Akira agatebe. Oya ntabwo nicara nta kibazo. Ntabwo wicara? Nuko namushakaga ntabwo anyitaho kuri telefone, reka tuvugane gatoya nta kibazo, ndabona mbarogoye. Nta kibazo mama akatuvugane gato. Ibi rero ngewe mukuru akaba agiye kwihererana na mushiki wawe uriya. Sinzi imigambi mibisha bagiye kuganira. Urasura muzi. Nanjye akuba ntamuzi nicyo kibazo mfite. Gusura ninde? Uzi bagiye amaso nabaha abantu ukuntu bahoberana. Urabona batagiye atari akagambana batagiye kugambana. Ariko uzi ko wagira ngo ufite ihahamuka. Abaganira ngo baragambana, aho uje hano watujuje umutima. Uramubona uti? Tuzi umutima. Nimba umuntu aje hano mu rugo tutamuzi, kumubonye baramukanya nk'abana bangana bigutwaye iki? Nabwirwa n'iki se? Uje hano ngo ni umukomisiyoneri, uje hano ngo nuje guteza cyamunara, watuje se? Harya komisiyoneri si wa wundi uranga amazu se cyangwa ni wa wundi urya amazu? Inzu yawe iri kuri cyamunara nyine iri ku isoko nta muntu utazayiranga. Wabona nawe aje kuyirya, nabwirwa n'iki? Nabwirwa n'iki? Nubona uko agiye kuki atajyanye wewe w'umugabo? Ko atakujyanye wewe w'umusore? Uko baziranye? Uramuzi se wowe? Ntabwo muzi. Utyo. Ariko ndamuzi. Nari yambwiye ko ari ukuntu ngo ndaza kubikubwira. Bashaka kuyibirindura se cyangwa ngo ariko ma. None se ndabeshya. Musaza wa. Ngaho. Wese singaho iyi ni convocation, singaho barandumiwe. Ntureba? Iyi ni convocation banzaniye. Abari wowe ujyayo witume, ntabwo njyayo ngewe. Ntabwo njyayo urugaba ndakakubura. Ako mama, ni convocation se. Ntaho ndi bujye. Mujyeyo. Aya mafaranga se ninde yaguhaye? Nishero njye yamaye namuganirije ikibazo twari dufite. Jesus Christ. Reba bebe. Ngwiki? Ya namuganirije ikibazo twari dufite akiri mu mahanga. Nsomera n'ubu. Nsomera. Ambwira ko mu bufasha buke afite yariko yadufasha. Rero soma se mwana wa. Zana hano nsomera n'ubu. None se isheke si iri serie cyangwa? Yego. Iri so serious, serie. Yesu wanjye. Rugaba. Nsomera. Aduhaye amafaranga. Amafaranga yikize. Ngo yikize. Inde? Iki niwe yaguhaye? Cyane we tuzi. Yanditseho se umutima. Handitseho angahe? Jewe rega runari yabimbwiye. Handitseho angahe se? Ni miliyoni 15. Bivuga ngo ideni hano ryaba rirangiye. Okay. Kamwerekeze rero yarari kwihuta. Niko nyirantu nyenguruka igira hepfo gata nyenguruka gutya. Yende ndore neza. Ngambwi. Ngo iki? Nyamara Imana iri muri ibi bintu. Erega ngewe runari yabimbwiye. Byaramwe ngo umusore amuteye inda ngo yari afite buruse yo kujya kwiga hanze. Noneho mu minsi yamenye ko atwite ahita agenda batanavuganye. Urumva umuntu wagiye gutyo nta n'ibyangombwa hari sinzi uko byagenze ageze iyo baranaburana n'amatelefone. Mu minsi yashize nibwo ngo yabimbwiye ko yenda kuza. None urebe ukuntu Imana ari nziza. Aje benda guteza cyamunara niwe uduhaye amafaranga. Juna ngo niwe abimubwiye kandi kubwiye wumva so abimubwiye. Mu buhe buryo se? Nari muganije namubwiye ko mu rugo dufite ikibazo kiri seri gikomeye. Ntabwo yari kumva kano yagiye no mu ndege none yaje n'indi mu ndege nanone. Umva icyo amazina yawe. Umva mwana wa oya ariko se dore ngo kirandeba nabi. Reka mbwire uko mukobwa ngenza niyo muko. None se ndabeshya. Panza niyo mukwe ubu ngubu kwanza ayo mafaranga ubu araje agobotora ahangaha. Hari hagiye mu maboko ya Ruba mwana wa agiye data we. Igirayo. Kutabwira umwana icara hariya. Ego. Ariko iki gisaza cyawe cyabaye oya ugabanya ibi biguha isomo bikwigisha. Umuka wanjye yagiye mu ndege aje mu ndege. Ndabeshya se? Dore. Ndabeshya se? Cyo mbakundira muri babakunda ufite. Ibintu ni bibiri iyo ubonye ibiriza urarira. Wabona ibishusurukiza ugasusuruka. Wabona ibiteye ibyishimo. Kuko utasetse uyu mwana atwite se. Si umugisha gutwite. Gabanya ibyo. Gabanya ibyo nagende gakeya. Mboneho no kukubwira narakubuze nho ndakubonye ma. Uradusebya, udutesha umutwe, uradusebya. Umwana yaratwita umuraza hanze. Umwana aratwita umwima icyo kurya. None kuko umenye ko umuntu amutenda ari umugabo w'umukire, urasheze nyine urishimye. Umbare no gukoresha iryo jambo. Kuko nawe uri umubyeyi gito. Ndakugaya n'ubu nongere nkugaya. Wirirwa umutuka ngo yatwaye inda y'indaro ngo afite ikinyendaro. Uyu mwana twita si umucunguzi. Aya mafaranga aje iyo abadafite uyu mwana twita murinda wari kuyakura hehe? Njyewe wabijyanye n'ibyananiye kukwishyurira. Ntukajye na rimwe utoteza umwana w'umukobwa utwite. Ashobora gutwita akabyara intwari y'igihugu, yabyara umucunguzi w'umuryango. Uri kubyumva neza? Ntuzongere n'umunsi n'umwe. Kuko rero ubonye afite umugabo w'umukire nibwo ushyuhagujwe umukobwa wanjye umukwe wanjye mwaba y'ababyeyi bazima. Mva mwana wa ntugire ikindi kintu uvuga na kimwe. Twarakwihanganiye runo muraza hanze turaceceka. Uramutoteza turaceceka. Wirukana umukozi muri rugo umwana umukoresha imirimo ivunanye ngo yatwaye ikinyendaro. Ubu se uyu mwana wiri gutukura muri iyi nda kagucunga umuhungu wabyeyi byananiye, kagucunga umukazana bye byamunaniye. Warahemutse. Bana banjye ntawe utibeshya, kwibeshya baba ariko mbonye isomo. Na mugenzi wanjye ubu ngiye kugira inama ababyeyi bose babona abakobwa babo baratwite. Ubu hari icyo ibi binyeretse. Iri ni isomo rikomeye cyane. Ibonye kubera ko ari sheke. Oya. Oya mama wenda umwana aba yarakoze ikosa agatwita mu buryo butari bwo, ariko none ntabwo wamufata kuriya. Niba ikintu cyabaye ikosa ryabayeho ntabwo ari kosoza irindi, sibyo? Abana basabiye imbabazi ni ukuri. Ubu ngiye gutanga amasomo kuri uyu mudugudu wose. Nibiba na ngombwa ndahamagara ababyeyi. Akubwira ijambo rimwe. Umwana n'umuziranenge. Ujye uvuga uziga.